Nta kintu Mwana wa, ihangane, ihangane. Nanjye ubu ngubu ngo narashatse, naherekeje abashatse. Biragarutse, ariko nongeye kuri farumasi. Muri ako gikona cyiza se noneho uyu munsi? Nyumviriza ndakubarire rero mugabo. Sa nyokobuja asubije baraguhitana. Papa na mama biriwe bahata ibitoki. Noneho barampamba, si byo kugenda. Ase ubu ngubu? Ahora ni iki? Umukobwa yarambwiye njye kumusura, urabona ukuntu nzongewe ikindi gituma njye gusura. Abanyene b'iyi minsi mwarasaze. Genda urusabe nyokobuja. Ari hehe? Gasimbizi mu mirimo. None arampamba. Aja ubu ngubu aho wagukura urayibagiwe. Yara. Yewe, Rwabukabuza yaje. Yewe, yaje. Umuhungu wawe rwose ndabona w'imfura yaje. Ariko ye. Imfura yawe yataye. Rwabukabu, wiriwe? Wiriwe hese? Nagiye gusura mushiki wanjye. Ugenda utavuze koko, utwiriza ubusa, turinda iyo twigira mu gikoni. Imana nawe rero, umuntu akuye ngo ugende umusure, ni uko mwatamuhaye nawe babwire njyewe. None se ugomba gusaba uruhushya, tukaguha uruhushya rwo kujya gusura? Ni mushiki wawe, ni indaya yawe, ni sheri wawe, ni ubwoko ki? Rero reka nkubwire, Rwabukabuza, iyo mitwe ntabwo nyishaka mu rugo. Amerika ari sheri we yawe. Mushiki wanjye ni ukuri kuri maso. Nashaka aba ari mushiki wawe, nashaka aba ari na sheri wawe, waje ahangaha uje gukora akazi, tukwakira kugira ngo tugufashe turebe ko nawe hari icyo wazigeza, none utangiye kwigira nabi. Ubwo rero wa mwana, none ntabwo bizongera. Nushaka wisubireho, kuko jye nawe naraka, ariko Ferida, ariko we sinzi ko muri bukiranuke. Bavuye kunywa urumogi. Kandi nawe warasaze, urumogi se? Anywa n'urumogi. Undi akorana umunuko pe. Cyangwa avuye mu biyobyabwenge, yagiye mu Iyi mipira urabona gakungu. atari iy'abayobyabwenge do bwayobye kera. Mana, ngewe icyo nkubwiye cyo, tegereza Ferida, ariko naza sinzi ukuntu biri bugende. Ariko urambabariye. Mana, njye ndakubabariye. Reka cyane, ntabwo ari ukukwanga. Ese ngaho mbwira, ese uvuye gusura indaya yawe ta? Ntawe ubyihorere ubwo se, ntabyo ari nyoko. Nyarukundo, umeze ute se? Namwe muba muvuye ibibazo. Meze nabi. Mba mubwire, jya umbabara ntukamfatanye n'iminsi. Mfatanya n'iminsi se? Mufatanya n'iminsi iki? Kuva hano mbwira ngo ugiye gukora, warangiza ukazira aho ngo nta mafaranga wabonye, uba wayashyize. Ese nimba akazi kabonetse bakatubwira ko bazaduhemba hashize iminsi, Hashize? Ntabwo ubwo urumva ako kazi njye mba ngomba se kugasiga? Hari akandi se mba nirengeje? Dore umwana wanjye yarwaye impiswi zidakira kubera kubura ibyo kurya n'ibyo abonye ugasanga Umuntu ni ahitwa ibyo afite, ntabwo ahitwa ibyo adafite we. Mfasha. Nimba ahitwa, ahubwo hari ibyo afite, ubwo nyine bimuhita. Ahubwo inzoka ye ntabwo iba yashimye ibyo bintu. Nyine ntabwo biba none se washatse Ni njye uhaha se? Kandi nabyo ngiye kubizira. Ni wowe uhaha nyine. Wowe, njye nguha amafaranga ukajya guhaha. Uba Nimba wampaye uzana angahe? nimba uzana Uba ibihita wampaye umwana. angahe? Ayo nguha yose aramaze. Ayo nguha yose aramaze. Njye mba nayaguhaye ngo ujye guhaha, nurangiza uhereze umwana, uteke ibiryo biri buze guhaza umwana, biri buze kunyura umwana. None nimba arwara ako gakanzu ngo ni ukubera njyewe ngo amafaranga mba naguhaye, ntabwo ari ujya mu isoko guhaha. Uyobewe se byamufumisha? Mbese wewe ko cyagira ngo twatetse ari we wari wayizanye? None se nyine nimba narayizanye mukayiteka, icyari gikurikiyeho ni iki? Isuku y'iryo. None se nyine ko yayiriye agahita arwara inzoka? Ariko uriya mwana njye ubanza unambeshyera, uriya mwana atari uwanjye. Umwana, abana b'iwacu buri kimwe cyose barafata. Ni gute uriya muhungu rwose? Namugaye ibyo wirirwamo, wibwira ko n'abandi ari uko. Byirirwamo se shaho, nanabibonye shaho. Uragenda ukajya Akazi kaba gushaka kanyishe, ukabibona. icyokere cyandenze. Abagore bo muri ino minsi nabo. Aha, reka nkuve iruhande, reka kuncumuza. Izo no gucumuza abagore nabo ubwo, kuko n'akazi mba nakoze ntabone nabonye umwanya kuko kujya muri muramvuna mana mu mutwe, mba numva mu ncanga. Mu minsi rwose nabo ntabwo bajya bizera. Waburaje mu wanjye, uvuye se? Umugore wanjye se noneho umwuka abyara mwe, ndamubwira ngo iki koko? Dore ko isaha nagendeye nagiye kureba ka gakobwa hari ko dore none, ariko umwuka abyarana. Ariko uzi ko nibuka yuko umugore wanjye yantumye ikintu cyo kumanuza biriya biryo koko? Reka nsubire inyuma, ndaje nongere umutekere imitwe, none ntabwo azamenya iherezo ryanjye. Ndaje ndamutekera umutwe rwose. Ngo bakuye iki? Asubiza aratashye. Noneho habaye iki mu kajya Imana? Ko muzehe. Meze bite, muhungu wanjye Yuni? Ni sawa. None se uvuye he, muzehe? Muzera. Mvuye hehe? Mvuye gusoma agacupa. Wabonye Rwabukabuza ko yaje se? Rwabukabuza ari Ntabwo uramubona, ntabwo ari kureba neza. Rwabukabuza ari he? Nguyu. Uko Rwabukabuza. Muzehe yaje. Ah, mwebwe ibyanyu ntabwo mba mbi. Tuzajya Erega ariko yaje. Rwabukabuza. Undi abaye umusinzi se? Tuzajya Akayitiro. Tuzajya Rwabukabuza tugere muzehe. Nigerageza abantu. Ugenda mu gikoni uri gutunganya. Peredari, wiriwe? Komera, madamu wanjye. Ariko noneho Kansirije. Noneho urwo mpfushije uru ni urukiko. Kansiri, urapfushije. Ndapfushije. Upfushije Uko wagiye Fereda, ariko uri se muzima. upfushije Yuni. Ko Umwana wawe. Pfushije Frederico na Rwabukabuza. Reka, sinkapfe. Ko mperuka wagiye uri muzima. Njyewe nzapfa ku itariki 80, nibwo nzaba napfuye. None se aka karitiro niko unzaniye? Ko nagutumye Mirinda? Mirinda se izajya kurinda urugo rwo kwande? Kandi nazanye ikintu ako kunywa, ahubwo icare dusangire, chéri wanjye Kansirida. Ariko Mana yanjye koko! Kwirebera filime, ndabona ibyayo ntabwo. Ese madamu wanjye, ariko ntabwo nakagusomyaho pe. Jyana iyo litiro yawe. Reka tubanze tuganire. Nkeneye. Niko Kansi, reka mbanze nkubaze, mwabundi mwatetse inze ndye cyangwa? None se ubwo igihe twatekeye mu gitondo ukaba uje iki gihe wasinze umeze gutyo, ubundi ubwo ibyo biryo biracyahari? Kansiri, njyewe ndi muzima, ndi Uri muzima, ntabwo nigeze nsinda no kuri kw'Imana. Ese ko wasize Rwabukabuza yagiye, wamenye ko yaje? Gitindi nyagasani, Rwabukabuza yaje? Yaje. Noneho ndamuhambira, reka nkubwize ukuri, ndamuhambira. Ni igitindi nyagasani. Ni igitindi nyagasani, ejo bundi yarabundaje. Abasinzi ni Mbaza ngo nk'abasazi. Chéri wanjye, mbaza ngo byagenze gute? Nageze ku muhanda, hari umugabo wanyuzeho asanga ndi gusena igitoki cyagiye wambwiye ngo ngufashe. Uzi ibintu yambwiye? Ngo ariko Feredari, tugiye kuguca mu kagoroba k'abagabo, ngo wowe urasenera umudamu wawe ariho aza. Babura yaje. Uvuye he? Komera, muhungu wanjye, umeze neza? Nta neza reka, nta kigiye. Ba wicaye, mbwira uko bimeze rwose, ko ndebye mbaye umuhungura, nyamara iyo wari Rwose kuwucika. Biba byanze pe. Ndagira ngo Noneho umutwe. Ndagishakira umubirizi n'umuravumba, wenda hari icyo birakora. Kwa muganga se hari ikintu bakumariye? Kwa muganga nsanzeyo abaganga gusa ko bampaye utunini nyine tunyorohereza. Ese ubundi ujya kwa muganga hari ubundi wari gusanga atari muganga? Nabasanzeyo, bari bahari. Bagwaye utunini? Batumpaye. Ubu se twa saa sita watunyweye? Natunywereye, ariko numva n'ubundi twenda kugaruka. Ariko se mwana wanjye, wowe ubona bimeze bite? Ubundi byose ni wowe bitera. Bitera bise kandi? Reba biriya Icyo mba byungu. nakoze ni iki? Ibyungu twariye ejo bundi ku wa kane, biriya byungu niho byahereye. Ibyungu byaraye byikaraga mu nda, byikaraga mu nda nk'abakinnyi bari mu kibuga cy'umupira. Se mwana wanjye, uretse ubutesi, ko mu bana abo muri famille buri kimwe cyose umwana aririra, wowe imyungu yakunanije iki? Ese iyo uyiriye uraruka? Ubu nuko ntabimenye, urabizi mbere twaryaga umuceri tukarya neza akawunga Byari ibihe byiza gakaranze. nari ngifite akazi. None ubu ngubu rwose papa, ni ukurya ugerageza byibuze ucishemo uduhahira utuntu Si twiza. mwana wanjye, nk'umuntu w'umusore ejo urimo no gutereta, hari agakuru wigeze kumva ngo hari umwana ngo muganira. None nk'umuntu urimo gutereta, ubundi bakaba bafite udufaranga ku ruhande, nawe ugira gutya. Reka, nta kuntu usabibanye no kuri Noheli se twariye ibyumbati wari watuguriye nubwo byaruraga. Akajya numva biriya myumbati naryoshye. Iriya myumbati yo kuri Noheli papa rwose. Ihangane, ihangane. Iriya myumbati yo kuri Noheli numva nayo yaranzonze. Ntabwo se ubu Nyirarukundo yatetse? Nayo yaranzonze. Mwana, nawe uri mukuru, ngaho tambuka urebe ko Nyirarukundo ari ibintu yashaka. Oya, ihangane, ihangane, ntabwo ujya wikomeza nk'umugabo. Ubu ese njyewe buriya ugira ngo sindwara? Ariko nyine mba ndi umugabo, nkomera nk'umugabo. Ngaho nawe genda urebe uko bimeze. Reka nze ndebe uko mama yatetse. Ni nk'abakobwa, umuntu ararwara yagiye yigondagonze, yahindutse nk'umuheto. Ariko uriya mwana buriya ni uwacura, njye mba mbona ibintu. Sha, simbyumva neza pe. Nuko rero kansirida wanjye, ubwo abaga bari kumbwira ngo ariko buriya ngo uba uri gufasha umugore wawe, uba uri gusena imirimo ari iy'umugore, ngo ejo si hahandi uzasanga abagore bari kudusuzugura, ariko ibintu nari mukoreye. Ariko abagabo baroshyanya koko, ako gakungu ntuzagasubiremo. Ah, reka nkubwire, iyi vision turiho ni uko amaze gusaza. Ubu ni Ariko- uburinganire, ubwo byarabariye. Chéri wanjye se, reka nkubwire. Byarabariye. Ibintu nk'ibi ngewe nibyo mba mbabwira aho ngeze hose, mbigisha, mbabwira ngo mwagiye mwumvikana n'urugo rwanyu, ngo umugore ntiyarwara ngo amutekere, ngo umwana ntiyarwara ngo umugabo ngo amwoze, ngo ubwo ngo abagabo ngo babagize inganzwa, ngo babagize ingare, ngo nta mpamvu yo kugira ngo mujye mukora imirimo yose turi aha Ibyo ngaha. ngibyo ntukabyiteho, ariko yewe nubwo nagutumye ukaba utanzaniye, uri kwinywera wenyine, nabyo ndi kubigiraho amakenga. Ako chéri wanjye. Ibiki se Reka utanzaniye? nkubwize ukuri, ariko chéri, ntabwo uzi ukuntu kera nagukundaga, kandi n'ubu ndacyagukunda. None se kuki nagutumye ntunzanire Mirinda? Jyewe urabona ndi bunywe? Chéri, Urwo ntabwo rwaga uri kunywa njye uzi ko ntabwo nkurwa? nabyibutse nyuma mu y'Imana. Eh, wanyibagirwa. Ni ukuri. Wanyibagijwe ni iki? Suzi kakarimbo. Ni iki cyatumye unyibagirwa? Chéri. Eh? Ngaho basi banza. Banza wongere ukaririmbe. Chéri. Banza wongere ukaririmbe. Uri mwiza mukundwa, urakarabo kiroza, uragahoreho iteka. Chéri wanjye, ndagukunda, ni ukuri kw'Imana. Umva, imba numva utanga iruhande, ni ukuri pe. Nuko urakoze. Ariko- Ngaho rekera aho ngaho. Chéri, reka Ngaho banza nkubwire. ukemure ibibazo bya Rwabukabuza. Rwabukabuza, ariko ndamuhitana. Reba iminsi amaze ari mu gasozi. Mubabarire, nanjye namubabarire. Ndamuhitana pe, ni ukuri kw'Imana. Mubabarire kuko njye sinkubabariye. Ariko inzoga. Njyewe ko nkubabariye? Chéri. Njye sinkubabariye. Chéri, reka nkubwire rero ubu ukuntu ibintu bimeze. Ejo bundi nari ndi ku muhanda, numva bari kuganira ikiganiro ngo cya Nsabi, ngo Nsabi, ngo Nsabi. Ndavuga ngo nshenge ngiye kuzajya kureba Nsabi, mubwire ati: "Nsabi, kubera iki ibintu by'ubu uri gukora abantu bose baba bari kuvuga ngo Nsabi, Nsabi?" Ngewe ngiye kuzajyayo. Uzajyayo ryari? Nzajyayo ryari? Eh, tuzajyana siko? Nzajyayo Tuzajyana. Tuzajyana Chéri, nuko uzi ko uzajyana. bisaba uzi ngahana ngabiyo, ariko nigeze kugenda mu nzira mbona umuntu ameze nka Nsabi. Nsabi, ndahamagara mbona arandebye. Umva Feredari, bya Sabi tubireke, genda urebe Rwabukabuza. Reka ngende ndebe ikiriya gitinde Rwabukabuza, ariko inzoga ziraza kunyica. Mwana, zizanakwica byo rero. Madamu wanjye, cyo ngaho mfasha nshyirira aho hirya. Nihangane ngufashe, nta kundi. Mfasha pe. Yampaye nkawe, ariko si koko uyu musaza koko, mana, izi nzoga koko izi ni ibiki? Utinde Rwabukabuza, ndavuze ngo vayo hano. Urugo rwanjye buri gihe, buri gihe, buri gihe ugenda babarira unsiga hano mu rugo n'umugore wanjye. Umugore wanjye wamugize umukozi cyangwa ni weho umukozi? Gusa noneho se kandi wanyagiriwe hera? Mbabarira umbwize ukuri, umaze iminsi uri he? Siko nari nagiye gusura mushiki wanjye. Bosi we, wari wagiye gusura mushiki wawe. Iyo ugiye gusura mushiki wawe se ntabwo ubanza kubaza? Ah, bosi yagutagwa ariko. Niko, iyo ugiye gusura mushiki wawe ntabwo ugomba kubaza? Babara ni ukuri pe, ntabwo Reka nkubwire, ntabwo bizongera. uyu munsi ndavuze ngo nkubone wagiye, ibintu ntabwo nabyihanganira. Ejo bundi nari ndi gusenga igitoki hano na madamu wanjye, kandi uzi ko ariko kazi tuguhembera. Iwanyu ntabwo uzi ukuntu mubayeho. Bosi, ni ukuri mbabara, ntabwo bizongera pe, byabayeho umunsi. Ndavuze ngo mushiki wawe ubundi abahe? Aba harajya kira kumubuga. Aba kumubuga. Ndavuze ngo rero uyu munsi urasubira kumubuga. Bosi, ni ukuri ko Imana mbabarira. Urasubira kumubuga. Urasubira kumubuga. Bosi, mbabarira. Kansirida madamu wanjye, chéri wanjye, kansirida mwo. Ariko si mwuka byaramu, dore nawe yagiye. Umva nkubwire rero, amezi 2 yose nari ngiye kuguhembera, ubu ngiye kuyagukata. Nimba ubyemera usubire ujye mu kazi, nimba utabyemera mubone wasubiye ku mubuga. Ndasubira mu kazi. Ku mubuga se najyayo nkafata? Ndavuze ngo none kansirida yagiye he? Yari ari aho mu nzu, yari ari koga buriya cyari. Shaka umwana Yuni, muhungu wanjye, genda ushakire Yuni aze hano. Ntabwo ndi kubyumva pe. Ayiwe, inzoka ziranyishe nimba ari ibiki? Turya nabi muri uru rugo. Ashyi, Yesu we. Muhungu wanjye Yuni, ngwino hano cyo ngaho. Ubu wabanje ukaryamuze. Nzanira agatebe nicare, mbanze mane uyu mukozi uri hano. Nzanira agatebe nicare. Abasaza b'iki gihe nabo. Yewe, narabivuze neza, amafaranga nsohora buri munsi, bana banjye, ubu koko muba mubona uyu mukozi nzajya mwishyura? Cyo ngaho nzanira hano. Niko muhungu Yuni, ngwino hano. Ejo bundi uyu mukozi yababwiye ko yari yagiye he? Yagiye gusura mushiki. Yari yagiye gusura mushiki we. Ababeshya we. Azababeshya. Reka nkubwire rero, umva nkubwire rero, amezi 2 nayagukase kuva uyu munsi. Amukasa nese wu. Niwongera kuramuka uvuye hano, mwana wanjye Yuni ntazagere mu rugo, muzahite mumwirukana n'utwe twose. Ahubwo ngiye kamwereka. Nakora umwaka wose ati ntabwo n'abana be bazadukorera. Aya, ise ntabwo wamukira, dore buri gihe anyuraho n'incabara agenda agenda ari kumbaza ngo umuhungu we ngo ameze ute. Rwabukabuza wamukata amezi noneho yaguhitana. Umva nkubwire rero, umva nkubwire, subira mu kazi. Kansirida nimba yakubabariye nanjye ndakubabariye, ariko kuva uyu munsi nuramuka wongeye, dore uyu ni umwana wanjye nkunda, wamubonye umwana wanjye, mwamumwicisha inzara koko mubona yuko ibyo bintu bikwiriye? Uri hano ku bw'uyu mwana wanjye na kansirida, ntabwo wakabaye ukiri hano, nakabaye narazanye undi mukozi. Aho ugenda rero ujye mu kazi. Asigaye anywa itabi. Atabikubwiye. Usigaye anywa itabi ariko shaka. Atari kumbeshyera. Sawa, ngaho genda, genda irukanka, nanjye reka ngende ariko. Ikintu cy'urumogi nacyo ndaje mwigeho, ndaje menya ahantu umuntu unywera. Ugere mu nshakire ibyo kurya nirire, naho ndumva nshonje. Arusangira na ba Babura yaje na ba Domiyane bose. Reka nzi ngire mugaburire bosi hakiri kare, ariko mpana yaranyishe na mana. Ashyi. Ayiwe. Babura yaje. Kano papa. Bimeze bite? Ndumva nta kigenda. Use nta kigenda? None se mu gikoni nta kintu wasanzemo? Nsanze biri gucumba biteretse ku ziko, ariko ntabwo birashya. Niko se wamubonye? Ntawe masanze, kandi numva umutwe umeze nabi. Bimeze nabi? No mu nda noneho, kubera ko ntaheruka no kurya. Nta paracetamol baguhaye? Natumiwe ariko natumiwe. Izo paracetamol bayiguhaye none umutwe ukomeje kurya ubuze? Ntabwo bihita bikira ako kanya papa. Kanze kanze. Ariko papa, urebe ukuntu rwose ahayira uturyo twiza. Ndaje ndebe, ndaje ndebe. Uraje muhungu wanjye? Karame mama. Utahaguruka uri kwigeresha kubera mwese papa wawe yari kukubwira ngo Nyine yahise ambwira ngo arabona ameze nabi. Ese buri mubyeyi wese atekereza. Umwana wagiye mu gisirikare icyamuho byagenda gute? Umwana wanjye yahisemo kujya mu gisirikare, ababyeyi be turababara buri munsi, buri Nkaho bidahagije. Wowe uzajya Kutujagaraza nkaho bidahagije, ugiye no kureba filime. Oya, wowe uzajya Kankubwiza ukuri kwa bukavu. Nari nzi ko uri umwana mwiza, ariko nsanze uri mu Nta bwana bwiza, nta. Oya, gaswera. Wowe ubona boss ukuntu aba ameze. Ego, nta n'akantu urangurira kuva wagera. Ese akantu ni ikibazo? Sakagura. Ushaka akantu kameze ute? Bitabaye ibyo, nzajya nkomeza muteranye n'uriya musaza. Uriya musaza nawe ko muzi ko aba yasinze, ariko mumeze na kimwe. Ntaribeshe, ariko nzakugura Sinzi man. impamvu Ntukajye uneza mudahuza. boss man, sibyo? Sinzi impamvu mudahuza kandi mumeze kimwe. Oya mwana, buriya ntabwo ari ibyo kubona boss yasinze ukamuneza. Oya mwana, birasi ibyo mwana. Ubu se wagiye wagiye ngo kureba ngo indaya ngo zanakwimye noneho. Se, yiramuka imaye nta nuko nibugaruke hano uhita tujya gucumbika geto. Ubundi ubutaha uzagenda ugiye, uzagaruka. Ubibaze. Uzagaruka Aha. usange. Tubyihorere mwana, ibyo ngibyo n'ubundi boss. Nyine papa yarari kumbwira ngo ajya gushaka umwana karara simbizi. Ntibabukwe somo, nanjye najya umuceri sha, nkuheruka kera. Kera kera cyane, tugituye mu mujyi. Reba nkureba ahantu twaje kubera ubukene. Ariko papa sinzi ikintu kimukonza. Oya, nanjye ndaza kubikurikirana, hari amakuru nagiye numva ukuntu. Ndaza kuyabaza neza. Ariko ninumva ari ibyo ibintu nzamukorera. Amwerekeyeho se? Ibintu nzamukorera njyewe, hari igihe ndahita nanigendera. Niyo mpamvu nsigaye mbona nta Ninumva kintu ari usigaye ibyo. yitayeho muri iyi minsi. Numva ari byo, ndahita ngenda usigarane na se. Wiki gusa, urumva wansiga? Njye hari umwana nakuye Se iwawe. Wansanze hano mama. Papa wawe niwe wabiteye. Biteye se? Wabiteye iki? Ni ngombwa ngo nsige hano? Apo, Urabona umunsi igihe ntabwo ubundi ntacyo yambaye. nagusiga. Ngaho Ntabwo reba. nasiga ukuntu wanduhije kugira ngo ungane gutya, nzakujyana. Noneho wazasanga Isiko tumute narahorotse hano pe. twigendere. Wazasanga narahorotse. Reba biriya byungu, ugura imyungu igize idahenze n'ibyumbati biba bidahenze. Gusa ubu urabona Ushaka ibihenze? Nshaka ibihe. Wirirwa Tukajya wirwaza neza. kugira ngo ahubwo neza. mwana weho wirenze kugira ngo azatugurire n'inyama. Ubwo atangiye gutekereza umuceri, azatugurira n'inyama. Ugumye wirembye, ujye umujyaho ujye ufata ipapayi we none. Gusa nzirembya kugeza ryari? Muri neza ko tudashoboye gukora. Reba nk'ubu namubeshye ngo nagiye kwa muganga kandi sinigeze njyayo. Ubu se yakubajije? Yambaza imiti, nta n'ikintu kimwe nari mfite none. Apo, ntaribi ntaribi. Nahise njya kwitemberanya, kwirebera inshuti zanjye, ngaruka nyine mbeshya ngo mvuye kwa muganga kandi sinigeze njyayo. Nawe ntabwo yabitekereza. Ariko uwo mutwe Ugumye ubuteke, ugumye ubuteke. Reka tuwugerageze turebe, haragenda azatugurira ibyiza. Ubwo Ahubwo reka nkomeze ndende. Reka njye kureba ko mubaze ibyo, ko ibyo numvise ari byo, amuhe amafaranga yo guhaha. Nta kibazo, nanjye reka nkomeze ndende. Nyirarwo, byari ibintu ntumva. Njye icara hano, icara hano umbwire. Kwicara se ntabwo Icara ariko. ntabwo mbi Icare. Ndakora. Ntakwicare. Umugore ntazanyicara niko babura yaje namubonye. Umukobwa yari hehe?